Cyane hameze gutya. Ko waraye mu kazi? Nari mu kazi, sibyo kureba. Impamvu? Ahubwo wowe ndakubaza kwe cyane ahantu hameze gutya harangaye, wagira ngo ni mu isoko. Chéri, nari ndi gukora udusuku nyine hano muri salon, ndi guhanagura ameza, niyo mpamvu. Wari uri gukora udusuku? Yego. Ubu mbivuze yuko mu gihe uri mu gikari ukora amasuku, ntabwo uraza wita ku muryango, uzagize umwujura twinjira ngo bavuga ngo iki? None se impamvu ndi kukubaza aho waraye, niyo mpamvu uhise unyakiriza? Mbere yo kumbaza aho naraye, ugomba kumenya iby'urugo rwawe, wabyumvishe? Oya, impamvu Danira, umva. ni uko Danira, waraye mu gasozi. We na stress, reka nduhuke. Ah, Wabyumvishe? mugabo Oya. mwiza, ni karibu nyine, ba wicare. Witonde, ndaninanira, witonde. Pole pole basi. Ariko nakubuje nkunkureho. Chéri, nyine icara uruhuke. Ariko umva. Namwe aho waraye rwose. Wa mugore we, aho nakwiyamye ntabwo unyiyumva, urabona agenda igicucu cyangwa igitambambuga. Zana Itonde. wiki. Itonde, aho nyivanye urahazi, urabona igicucu cyo kuberwa ko njye nanjye gucanga ineza. Mugabo mwiza rwose, icara uruhuke. Ngo reka nica ndijara ko n'undi ninjye wizanye, wabyumva? Ndabwiye ko ngenda gusa sinzi ikibazo ufite muri wowe, ubundi ujya wumva uri sérieux, wowe muri wowe uri uri sérieux, ndaneza nawe ndakwegereka nanjye. Mugabo mwiza, Egera. icara mwakuremo n'udukweto. Umva, oya, itonde. Nzana amaye mu dukweto kugira Ntabwo ngo. Egerayo, izi nkweto z'amafaranga zigura hari igice cy'icumi wowe washyize kugira ngo untere stress nk'iyo ngiyo, muri hanyina yivuye mu byo arimo, nawe kuzana stress w'intera. Cyangwa uri kwibuka ibyo waraye? Ibiki se? Nese se waraye mu gasozi, hari ubwo ugeze urara? Nese nari musozi ari ugeza umuntu akubwiye yuko naraye nkora ibi cyangwa se hari Hari ikintu igihe yakoze? usigaye ujya mu geso mbi wa mugabo, kugira tuzashwane nabi, reka mwe kureba mu dukweto. Egira ndaziyamburira, ahubwo wowe genda umve imbere, ujye kuri ibyo ukora. Genda wumve imbere, yavuze ngo rimwe, kabiri, gatatu, mve imbere. Reka Muri nkure. gucagura iki mutu, mve imbere. Nkunge. Mve imbere. Tazanankubita. Ako mwana, ibi bintu ariko buretse nzakwereka ubu, hari igihe uzabiga mu gihe, hari igihe uzabiga mu gihe mugana nawe cyangwa mumeze nkawe. None se bro, wandangira ku mukobwa witwa Divi? Divine, ubwo Divine ndamubwira, ariko Divine ashobora kuba ari mu bya hano hepfo kuko ari mu Ese bya hano hepfo. wamfasha? Nagufasha kukugezayo se? Ndamushaka, unandangire cyangwa unahangirije, waba ungiriye neza. Nkugiriye neza se ko nari ndi kwihutara, nari ndi kwihutamo ukuntu ubwo ngubwo, ariko nahakurangira none nkakwereka. Kwa Divine amanuka hano, uhita ukatara mu kino gipangu gutya nyine, uhita uhabona, uhita ukanda kuri iriya soneri, sibyo? Urakoze. Uhita uhabona, ariko se mbabwire ko numva wasanga ashaka kukuvugisha. Urumva unshaka? Sha, uri n'isongi aha n'ibirenze wakintu. None se wampa akantu kawe? Telefone mushyiriremo kugira ngo ntunkorere n'igikorwa umuntu utumye nyine menya ahantu ari ngiye. Rero nyine rero tunshangire ngo ndakurabura nka Alex gusa. Ndabura. Nta nyine se. Nogeraho nyine ukande kuri iyo soneri niho kwa Divine, sibyo se? Arahagera. Papa, uri mu rugo? Se kuba utari kuvuga? Ako kangana gutya kanywa amakayi. None se amakaye akiyemo? None se ni gatoya? Ni gatoya neza, ubwo kera ndabizi neza, njye nkiga rwose nubwo bigeze bameze agato kangana gutya. Biriya bikapu binini ngiye biramvuna, kano niko keza, niko kanyorohera. Yeee. None se bimeze gute? Meze neza. Bimeze neza. Ntabwo urushye se? Ntabwo ari cyane urebye. Ntabwo ari cyane, byagenze neza se mu masomo? Amasomo yagenze neza. None se kuba utavuga? Nyine ariko urebye nta kibazo mfite nyine, nta kibazo. Reka ngo tuganire. Ntacyo ushaka kumbwira se mwana? Bambwira. Nyine mu mwanya nyine nk'umubyeyi tuganire. Ushaka kunganiriza iki? None se umubyeyi wanjye buri kintu unganiriza? Njye ndabizi neza umwana wanjye, kandi ubwiye ko nta kibazo, mbaje n'ikibazo cy'igikapu ko kimeze, urambwira ngo nta ribi. Yego, ubwo rero kubivuze gutyo ntacyo bitwaye, ahubwo kubona umeze neza nta ribi. Ikintu cyiza wakora ahubwo, niba wumva utameze neza, wajya ukaruhuka, warangiza kuruhuka ukitegura, urarimo dushe ukayijyamo, gusa ugafata icyo kurya, nta kibazo. Kuko njyewe urabizi nyine abagabo tuba dufite turi tuntu nabayitekereza, nagucyana kano kaba filime kanirebera akandura mu mutwe, sibyo? Ariko wishimye, umeze neza. Meze neza. Nta kindi kibazo ufite, ariko ntugajye gushaka kumbwira. Ikibazo mfite ni uko nyine mbona ubuze utatamwana nyine ngo tuganire nk'umubyeyi wanjye. Nubwo wenda bishoboka yuko utambona kenshi hano mu rugo bitewe n'impamvu z'akazi mbana akazi bakameranye, ariko mba mwitekerezaho umwana wanjye, sibyo? Nta kibazo, ubwo ugende ujye kuruhuka umere neza, nta kibazo, sibyo? Hari ikibazo? Urakajyana cyangwa uragasiga? Nakajyana amabiki. Kandi ugire vuba kuko ufite ibintu byo gukora, yego? Yego papa. Sawa genda. Ese mukobwa wawe meze bite ubundi? Ese mwana ndakubona cyakubaza ubundi kubona mama wawe ntazi uko byari kwigira, kuki mama wawe ari kunanira koko? Nyine pa, nyine mama nanjye mba mbona nazi. Nk'ubu wamenye iyo ari? Niko byari ndabikunda we, ariko umusore ntabwo mbonana uweza kunywa nongere ngunywa mitsingi zakunywa mburabere ko kunywa byeri n'abatakunywa babavuga ngo baratsinda. Umeze ute mukobwa wanjye? Uretse arangoromesheje hano inyuma. Si uko ko buriya nyoko ubona nyoko nzamugeza niko. Urabona nyoko ibintu bari kunkorera koko? Ihangane. Urabona ibintu nyoko bari kunkorera? Ihangane pa, ihangane, ndagukunda pa, ndagukunda. Niba nyoko nzamwica, niba nzamunigira muri uru rugo, niba nje nziyahura, nje ntabwo mbizi. Pa, ihangane pa, siporo. Wa mukobwa yapfuye, haguruka. Mugabo mwiza, nzanye ibyo kurya ngo turye. Ese ko uri kundeba nabi? Reba hano turye. Biraryoshye. Biraryoshye se pe. Tanze n'undi wa muzima. Wicare turyigishe. Abagore b'iki gihe urarebye umuntu w'umugabo nkanjye ndogabarwa ibijumba. Ibijumba se si urabona ndi imbwa kurya umuriro. Bidutera imbaraga se. Bidutera imbaraga. Nabyo tuba tugomba kubirya, ntabwo twaba turora ibinyamavuta gusa. Mu mafaranga nagusigiye harimo yuko harimo umuteguro w'ibijumba. Hari ibindi netse. Hari ibindi utetse biki? Hari ibindi netse, reka tube turarya ibi ngibi. Nawe urya wenyine. Ntabwo bishoboka ngiye ko ntarya ibijumba. Uzi ko burya nawe ntazi uko umeze. Iyo urabona ndi kurya ibijumba njyewe. Mugabo mwiza. No mva nkubwire. Ntabyo ndiye kubimvana imbere. Ubu tuzaba tumeze gutya. Ntabyo ndiye. Bimeze gutya. Kanigende. Gusa wowe uroroshye. Kanigende ngiye kureba n'imboni idashiriye. Umva nkubwire, bivana imbere ntabyo nshaka. Kandi nugumya ubirekera ngaha urasa nanabimenye. Vana ibijumba imbere. Niba nta bindi wabyo watetse bihari byihorere. Usanga hano ntari bintu kanze ngugira ndimo ndaza ngiye kuhagira si hano ruguru usambwiye hahandi wigeze kuma ku ifoto so ntari binicara n'inyuma y'igipangu uca inyuma y'igipangu nayo ndeta nk'umuntu ariko kanze ngugireho kandi nzamuka nubwo turaza kubonana si byo se banguka sawa reka none se ugeze he kuri gutinda okay nakubonye ngaho areba ruguru yawe okay. Sha umeze neza ewana. Nari nanagukumbuye tu. Nari. Noneho Nishimye ko ubona rwose. Karibu. Ntabwo ukeneye. Fata n'ibyawe byo akira. Fata n'ibyawe byose. Hoshi. Ntuzagaruke aha ngaha. Ntuzongere kungarukira hano. Hari icyo ntagukoreye. Ibyo si uri kumbwira ni ibiki? Nta kintu ntagukoreye na kimwe. Urugo rwanjye sinaruvamo. Ubwo rwose mbabara mugabo mwiza rwose ngaruka. Ugaruke. Ndavuze ngo mva imbere. Gera kwirukanye ntabwo ukeneye muri uru rugo. Ubwo byumva uritesha mutwe. Aho nakuzanye nta mahoro nigeze ngira. Urabyumva neza? Wane stress, wane stress. Yaba nizo ndabyo wewe barazana kuruta niba zinahari unasisi neza ngo siyaje. Ndavuze ngo tuba. Ndagukunda mu rugo rwanjye noneho n'umwana wanjye ndamwikundira. Umva, nubwo ngo mwahawe ijambo nagukora mu matwi. Ntabwo uza mpera. Reka nsubire mu rugo rwanjye. Wese tutari bivuga ko wansohora uko wiboneye. Muva nkubwire. Ntune satani yo gutuma ngukubita urushyi. Kuko nushaka kugukubita nakwemba. Fata igikapu byawe. Ushaka umubite. Urasaze. Sibyo nza nkubwira. Oya rwose ndareka mfukama ariko nsubire mu rugo rwanjye. Nta mbabazi nkeneye. Asiki. Wa mugore we. Sigara indaya zawe n'urugo rwawe. Go! Ndebe ko utazajya uburara kuko ukeye. Go vuba. Ihute. Tugende. Aho kagera kinyonga ki. Toka. Sigara amaboko. Murakoze cyane, tuze twumvikane. Ahangaha rero twahurijwe n'igikorwa kimwe aricyo cyo gusezeranya abageni. Ngiye gusoma amazina abari hafi ndajya mbahamagara banyitabe. Hari Mukaramana na Kayitare, se sinzi niba bari hafi, ndabona ntawe uhaguruka. Hari na Adamu na Eva niba bari hafi bahaguruka. Murakoze. Adamu utamushyitsi nyine hano. Eva nawe ikurikiraho. Reka twakire itifu rero abone kubasezeranya. Murakoze. Mbere yuko nangira ndakeka nta kibazo kiri hagati yanyu, kiramutse kibaye gihari hagira ukivuga. Ndabona aho uriya mwana afite ikibazo, nigire hino atubwire. Murakoze. Ikibazo ko ndi na bashiki banjye, n'ubundi nuko mugiye gusezeranya papa na mama ni n'abashiki banjye, n'undi ko umuryango usanzwe ubayeho nabi, nabasezeranya kugira ngo bimarike uko birakurura amakimbirane. Rero tutirengagije ikibazo cy'umwana muracyumva, sinzi niba hari icyo mwabivugaho, niba twakomeza twabashyingiranya cyangwa se turagendera ku byo umwana avuze. Nawe ufite ikibazo? Igira imbere nawe ufite ikibazo cyanjye mfite. Ndebye ku mpande zombi ukuntu abana bari kuvuga ko babayeho, ikibazo mfite turebye ku mpande zombi ibintu umwana yari ari kuvuga, niba mu buzima busanzwe basanzwe babayeho nabi, babwirirwa bakanaburara, iwabo bakaba bafashe icyemezo cyo kuzana mu murenge, bagafata amafaranga bagasevinze bakagira ibyo baguramo muri iyo minsi bakaba babayeho neza, bagafata amafaranga bakaba bari buyagure ibintu bari buhe abaturage. Ndumva ku giti cyanjye bareka gusezeranya, mukareka kubasezeranya, bakagenda bakabanza bakita ku muryango wabo, bakita ku bana nyine, bagakora ibintu n'abana.